ubundi yitwa Joyeuse wa Juno, abantu benshi cyane niho bawumenye ku izina yahoze akoresha n'ubu akirikoresha ubwo abantu bamubonaga aje kuri social media avuga ukuntu yarwariye crash. Juno yarahitinze ariko benshi bakibaza uburyo ameze, bakamubona abenshi bakunze imiterere ye ndetse n'uko yari ameze, uko yavugaga uburyo akunda Juno cyane azamubera n'umugabo. Uyu mwana yarahitinze cyane, ntabwo byatinze kugira ngo ahite afata imihanda, yarayifashe kandi imugendekera neza. Mu gihe yamugendekeye neza, uyu mwana abantu benshi cyane bagiye bamukoresha ibiganiro, interview, ndetse yaza no gusohora indirimbo y'uko akunda Juno. Byarashize biragenda birahitinga, baramumenya abantu benshi cyane ku buryo abantu banamukoreshaga. Ariko ntabwo byamaze kabiri aho uyu Joyeuse yasohoye indirimbo akaza gushwana na manager we wamunagingaga kubera atari azi ibintu bya social media cyane, dore ko yari avuye no mu kazi ko mu rugo. Akazi ko mu rugo murakazi, gakora abantu bose, ariko njye sinkita nk'agaciriritse kuko gatunze imiryango myinshi. Niba umuntu ahembwa agamenyera iwabo icyo bagomba kurya, ntabwo nagasuzugura, kuko niba kamuha kotegisi cyangwa andi mavuta ntabwo njye nagasuzugura. Akazi gatunze ingo nyinshi cyane, cyane cyane abana baba baraje mu mujyi gukorera bagatunga n'imiryango yabo. Hari umwana waje mu mujyi bitewe n'ubuzima bw'iwabo yabagamo, agakura arya ikijumba, agakura arya ibishyimbo, umwumbati, ariko yagera i Kigali akazajya yibonera umuceri akumva aranezerewe cyane. Ako kazi rero ntabwo wagasuzugura, ahubwo ukwiye kukubaha. Byarashyize biratinda, ubwo niko yaje amenyekana cyane. Rero yaje gukunda n'umuhungu witwa Dr M. Dr M muramuzi cyane, yakundanye n'umukobwa witwa Vava Dorimbogo. Vava Dorimbogo witabye Imana, Imana imwibuke ridashira. Ubwo Vava Dorimbogo yakundanaga n'uyu muhungu witwa Dr M, Vava yaje kugiraho aratabaruka. Noneho abantu benshi cyane bavuga yuko ari uyu muhungu uruhare runini ari we kugira ngo yitahire. Abantu benshi cyane ntabwo bemeraga urukundo rwa Vava n'uyu muhungu, uburyo yaje muri social media, ariko n'ubundi ari Vava nawe umuteye iteka kugira ngo abantu benshi bamubone. Ubwo Vava bamubazaga ndetse sheri wawe ni uwuhe, akavuga yuko ari Dr M. Dr M rero byaratinze birahitinga, Vava ari nako aza kumumenya, abantu benshi bamumenya, ariko Vava nubwo yitahiye yasize amuhaye izina, asiga amumenyekanishije. Nibwo yaje kumenya na Joyeuse wa Juno, rero bajya mu rukundo, aho bandikishije invitation zitagira amazina y'ababyeyi ndetse na location ngo gusaba no gukwa. Ubwo uyu muhungu muri ejo bundi rwose niho yatangaje cyane, aravuga ngo Joyeuse aranuka mu kanwa ndetse afite n'ama infection. Ku muntu mwakundanye ntabwo wamusebya uko wiboneye, oya, ugomba kumwubaha, kuko buri umuntu mwagiye muri relationship mukumvikana mugakundana, bari byiza kutamusebya. Rero uyu mugabo yaramusebeje cyane ku buryo abantu benshi banamugaye, ngo urukundo rwabo rwahise ruranatandukana. Ubwo Joyeuse yari yizeye yuko azambara ivara nk'abandi bakobwa ndetse agiye gushakana n'umugabo mwiza cyane, ahubwo umugabo yari arimo amubara uburyo ngo yanukaga mu kanwa ndetse arwaye na infection. Ibyo ntabwo bikwiriye ku musore nk'uyu nguyu uvuga ngo warize. Kuba warize ntabwo bivuga yuko wasebya mugenzi wawe, kuba warize ntabwo byavuga yuko wasebya umuntu wigeze gusoma no ku munwa ukavuga ngo amenyo ye ngaranuka, ngo ni umukobwa ngo wakoze akazi ko mu rugo ntabwo gaciriritse. Buriya nuko abantu benshi batabizi, batanabiha n'agaciro, ariko ntabwo gaciriritse, ni uko bamwe bagasebya kandi gatunze imiryango y'abantu myinshi cyane. Rero Joyeuse hari aho namubonye avuga ngo yavuye gutanga ikirego. Ni byiza, ni by'agaciro rwose, nagitange uyu muhungu akurikiranwe. Kwirirwa mubeshya urukundo rudahari, urukundo adafite, ntabwo ari sawa. Ngayo nguko rero abantu mwirinde abantu mujya mu rukundo bakabatekera imitwe, bakababwira amagambo adafututse, adafashije. Ibyo ntabwo biba ari byo, ahubwo umuntu akwiye kumenya ubwenge yuko yakwitwara ndetse n'ibyo yakora. Ngayo nguko rero, Imana ikomeze ifashe Joyeuse wa Juno nk'uko abyivugira ngo yarabenzwe ajya mu rukundo rudahari. Imana ikomeze imufashe kandi irengere n'umuryango we. Ngayo nguko rero, ndabakunda cyane, amahoro y'Imana bari namwe mwese munkurikiye munkunda, kandi nanjye ndabakunda cyane. Imigisha myinshi niyo mbasabira mwese muba munkurikiye. Uwiteka ajya abaha amafaranga, umugisha, umutekano mu ngo zanyu, dore ko umutekano mu ngo wabuze, ariko ngiye abantu bose bankurikira ndawubasabiye.
bayi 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 bayi, ndabakunda cyane.